Dumezu subscribe. Ndabasuje bakunzi ba Dumezu YouTube channel. Nkuko bisanzwe rero, mbere ka platform ushobora gushoramo amafaranga yawe ugakorera ndi ukakoreka platform ushobora gukora ku buntu nkakwerekana platform ushobora kwinjira ugatumira abantu ugakora n'ibindi byose bigiye bitandukanye. Ingi rero nje kukwereka ni platform ushobora gukora byose cyangwa se platform ushobora guhitamo icyo ushoboye bakanga bakagutegeka kuba washora. Muri platform rero yo bisaba amafaranga. Niba udafite amafaranga iyi platform ntago wayishobora. Ino platform rero ngiye kukwereka nyikuye kuri Telegram naga platform keza cyane. Reka mbanze nkwereke uko bafungura account hanyuma ibindi ndabikwerekeramo imbere. Ukanda kuri link cyangwa se registration link uri busange muri video description. Wangiza ugashyiramo nimero zawe za telefone, hanyuma ugashyiramo password n'ibindi. Aha hejuru rero ni nimero za telefone. Nimero za telefone rero zanjye ni izi ngizi. Hanyuma password ni iyo ngiyo nshyizemo. Hanyuma nanone iyi mibare urayireka aha ukasimbuka, ubundi wowe ahubwo ukaza kuzuza utu tuntu ukatwuzuzamo hano muri attach. Ndabona ari V9S7. Warangiza noneho ukahita ukanda aha ngaha kuri sign up. Wamara gukanda kuri sign up rero bigasigning up, ubundi noneho bakakugeza hano kuri login. Ugakora login ugashyiramo nimero ya telefone ndetse na ya password wasubiyemo inshuro nyinshi, ubundi ukahita ukora in. Umaze rero gukora sign in, ibi byose utubikorera close. Wamara kubikorera close, step ya mbere rero ugomba gukora ni iyihe? Step ya mbere ugomba gukora ukigera aha ngaha ni recharge. Urabanza ugashyiraho amafaranga. Hano urabanza ugashyiraho amafaranga. Iyo umaze gushyiraho amafaranga rero hano kuri recharge biba bimeze bite? Ibyo ngiye kubereka. Tukiri hano rero ikintu cya mbere ugomba kubanza gukora no kureba aha ngaha handitse recharge ukajya gushyiraho amafaranga. Hanyuma rero gushyiraho amafaranga iyo ukoze kuri recharge nk'ibisanzwe baguhe no wallet address. Amake yo gushyiraho ni 1 USDT, ni nayo make yo kuvaho. Hanyuma rero ukaza hano kuri Trust Wallet yawe cyangwa se Binance cyangwa se n'ibindi. Reka nkoreshe Trust Wallet wenda n'urugero. Ukaza muri Trust Wallet wenda ugahitamo USDT n'urugero. Ukaza ugahitamo nk'iyi ngiyi itenda uramutse ufiteho amafaranga. Njye mpisemo gukoresha Trust Wallet. Hanyuma noneho warangiza nkuko tubibona uhitamo send kuko ushaka kohereza. Uru ni urugero ndi kukwereka. Hanyuma rero ugahita ukora paste ikajyamo wallet address yawe yamara kujyamo. Hanyuma hano rero ukandikamo amafaranga wallet address, urabanza ukayikorera copy. Wamara kuyikorera copy bakakubwira copy success. Rero byamara kuba success ugasubira inyuma ugashyiramo wallet address, ubundi hano ukaza gushyiramo amafaranga. Amafaranga rero y'ama USDT wamara kuyashyiramo ukabona kuza hano ugakora continue ugakomeza imbere. Iyo ukoze continue rero iyo ufiteho amafaranga aragenda, iyo utayafiteho ubwo nyine ntagenda. Rwa rugero nakwerekaga. Hanyuma rero ibyo byose iyo recharge ibaye complete ukurikizaho iki? Ukurikizaho akangaka kandi rero ka grab. Grab rero ikorwa ite? Grab ikankwereka uko ikorwa. Uyikandaho nk'uku nguku, wamara kuyikandaho ugahitamo ahanditse grab nawe. Sinzi niba uri kwabona. Iyo uhakanze urategereza amaodane 3, 2, 1 bikata bimera nk'uku nguku. Iyo bibaye uku nguku rero ituhitamo aha ngaha handitse pay. Njyango urimo urabibona. Iyo uhisemo aha ngaha handitse pay nuko nkuko bita bimera bakakubwira ngo ushyiramo password bakonfaminge ukashyiramo. Wamara gushyiramo password noneho ngo password yagezemo ukatukanda aha ngaha kuri confirm bikabara hanyuma bigahita bakwereka uku nguku. Aha rero baba bakubwiye ko amafaranga ufiteho adashobora gukora grab. Ushobora kongera ndi rero wakongera ndi ugakora grab nyinshi ari nako noneho ubasha kunguka cyane. Aha ngaha rero gukora grab ni bya bindi nk'ibisanzwe ni ugukurikiza process ibindi bikaba birarangiye ubundi ukajya kubikura. Hanyuma rero hano ushobora kongeraho amafaranga ukaza hano urabona ko tujya dusanzwe dufiteho amafaranga. Ushobora kuza hano umaze kongeraho amafaranga ugashyiramo password bundi bushya nk'ibisanzwe ugakora grab nk'uko byari bisanzwe. Process ni izihe rero? Dore process ni izi ngizi. Hanyuma rero nk'uko bisanzwe step 1 ni ugukanda aho handitse grab. Hanyuma step 2 ni ugukanda aho handitse grab now. Ukimara gukanda aho handitse grab now rero uhita ukomeza imbere. Hanyuma rero wamara gukomeza imbere ugakanda aho handitse click to get task cyangwa se ugakanda aho handitse continue ukabona amatask. Ikindi kandi rero iyo umaze kubona task ukazikora bahita bakwereka unfinished order hejuru bakakwereka ko ari eshatu nta kibazo ugakomeza imbere. Iyo ukomeje imbere rero ubona aho ngaho handitse pay, iyo uyafiteho uhita ukomeza bakahita bakwishyura. Hanyuma rero iyo utayafite
ni bya bindi bakomeza bakubwira ngo ongeraho amafaranga runaka kugira ngo ubashe kwishyurwa. Ahangaha rero niho biba bibereye. Udutuntu rero ntuze kutwibagirwa kugira ngo bakwishyure nuko ubufiteho amafaranga menshi uba wategereje iminota mike. Hanyuma rero iyo ubuze amafaranga yo kongeraho kugira ngo abe menshi ugomba gutegereza iminota myinshi. Hano rero turi gutegereza umunota umwe n'amasegonda 20 kubera ko hariho amafaranga ahagije. Iyo hariho amafaranga make uburi butegereza amasaha menshi cyane rero kugira ngo bibashe gukunda. Ibyo birangiye rero uhita ujya kubikuza. Nabikuje birakunda na proof ingeraho. Ubibona rero nkuko mubyibonera nkimara kubikuza nese nsigaranaho 0. Nituza kuza ahangaha rero tukaza kureba ahangaha tukaza kuza kureba hano muri profit turaza gusangamo ayo nabikuje. Bivuze ngo itangira ngiye wene nashyizeho aya ngaya hanyuma nza kwita nshora ya ndongera mbonya mbanye make ya ndongera haya hanyuma mbona nanone mbanye make ya bitewe nibyo nashakaga mbona nonge hariya nanone maze kongera hariya mpita nshora ya aho ngaho handitse gukuramo nayavuye kuri no website ajya handi hantu. Hanyuma rero naje guhabwa aya ngaya y'inyungu uyakurikire neza. Nanone ndongera nshora aya ngaya nanone ndongera mpabwa aya ngaya y'inyungu. Hanyuma rero aya niyo nahise mbikura kuri account ndongera mbikura n'aha ngaha naya. Hanyuma aya nayo bikuye kuri account y'undi muntu aya ngaya 10 nyabikura kuri account yanjye ya Binance. Muri Binance rero niho naje nsanga arimo ayo nabikuye nari ya 10. Reka dutegereze Binance. Hanyuma rero urabona ko Binance mfiteho amafaranga. Hanyuma niba twereka transaction zashize turaza gusanga mfiteho transaction kuri USDT y'10 ariyo ya yangaya. Aya ngaya rero 10 niyo nabikuye nkuye hehe nkuye ahangaha muri iyi ngiyi. Aya ngaya ariyo 10. Kubikura rero ahangaha birakunda kandi kubikura nako kanya. Uko bohereza link yawe rero ya referral link uraza ugakanda ahangaha wamara kuhakanda ugashaka handitse share na ahangaha wamara kuhabona ukaza ugakora copy referral link wamara kwikorera copy ukayijyana ukayiha abantu. Ingi rero urasanga muri video description. Nakoze kureba iyi video ndabibutsa gukora subscribe. Dinezu. Subscribe. Dinezu. Subscribe.